Karibu mu rubanza. Aha turi ni mu ijuru. Ugiye kubazwa ku bibazo byawe, nubitsinda neza urajya mu ijuru, nubitsindwa urajya mu muriro utazima. Reka urubanza rutangire. Tangira uvuga amazina yawe. Je suis Ceceka, tangiye kubeshya. Ko Kwizera Bosco Junior niyo mazina. Garagaza ikinyabupfura. Icyaha cya mbere ushinjwa ni uguta umuco nyarwanda. Ku bijyanye n'umuco wacu, I'm very open kabisa. Ntibazaze kumfunga, ahubwo bazaze banyigishe. Icyo reka tube tugisimbutse. Hano ntabwo twaje kwiga. Icyaha cya kabiri ushinjwa ni ugukwirakwiza ibishegu bikabije mu rubyiruko. Ibi bikomere byose natewe, aya magambo nabwiwe, nibyo byatumye mba umwanzi w'iyi si. Ibikomere byose watewe n'amagambo yose wabwiwe ntabwo ari byo byatuma uzana ibishegu mu rubyiruko. Icyo kiraguhama. Of course, mu nkuru nk'umuhanzi haba hagomba kuzamo amakabyankuru ngo however real yaba iri, ntabwo haburamo amakabyankuru. Ceceka. Ibishegu ni icyaha gikomeye cyane. Nibyo bizangira kizigenzi na Garagaza ikinyabupfura. Icyaha cya gatatu ushinjwa ni ubusambanyi. Every time iyo ndebye ayo mata shira, mbireba nkabunza imitima. Icyo nacyo kiraguhama. Icyaha cya kane, ari nacyo cya nyuma ushinjwa, ni ugukoresha abana b'abakobwa bambaye ubusa muri videwo zawe. Boss, sorry. Tegure, tugiye kugusubiza ku isi, ubanze wikosore.